Haleluya. Ntabwo ndi kubivuga ku magambo, ndabizi ko ndi igisubizo, kuba ndi hano ko ndi igisubizo. Kandi nawe uri igisubizo muri ikibazo. Iyo uri igisubizo rero komera Imana amashyi. Nukuri n'ubwa mbere naterana nawe ariko nabikunze pe. Ariko ndashima Imana yuko umuhigo nahigiye Imana utangiriye mu gitaramo cya gisubizo. Hari ibihe naciyemo bisharira bibi, ariko nahuye n'umuntu mwiza witwa Umunyamurenge. Ngende umunyabyinshi, nigize kubivuga gatoya abantu bagira ngo ndi kublaga, ariko ntabwo nari muri blague, ahubwo naricaye mbona uburyo sigaye seka, mbona uburyo navuga ngo hari umuntu twahuye muri iyo nzira, umuntu witwa Umunyamurenge. Umunyabyinshi rero ndi hano. Haleluya. Imana ishimwe. Nizere ko mwanyakiriye basi namaze kwinjira. Kuko nahigiye Imana umuhigo, ndavuga ngo ntabwo nzava muri iyi si, basi nzajya ngenda ahantu sirimbe, kuko ntabwo ndabimenya neza, ariko mu by'ukuri niyo niherereye ndasirimba. Ariko iyo mbabona ndatinya gato, ariko sinzongera gutinya ukundi. Amen. Yesu wanjye rero ahabwa icyubahiro. Nukuri n'uyu munsi ndanyuzwe mu buzima bwanjye, ndanyuze mu rugendo rwanjye. Wenda ku wundi wa gatatu ntazi nanjye nzaba ndi muzasike. Perezida twarivuganiye ukuvuga ngo utangire umpe gahunda n'umusanzu, n'ukuri nzagutanga. Amen. Birananiye kuririmba ngo nzaririmba ubutaha, nubashaka gusirimba gusa.